byo bagashaka bagakwiye mu gukora mu buryo nk'uko igihugu cyacu kiri gutera imbere kandi iterambere nago rizamukana n'ubutunzi bw'igihugu kandi ubugeni nabwo buri mu butunzi bw'igihugu iyo abantu bafite impano n'igihugu cyacu kiri gutera imbere ni ukuvuga indi banayifata nka association y'abartiste nago ari specifically association ariko ni space aba artists bahisemo kugira mu rugo ahantu bazajya babarizwa naho bazajya basa kuganira ubwabo ni space kwese art space hanyuma uravuga ati indiba ni art space indiba art space ariko ubundi ahantu haba ama art menshi nkunda kuhabona center kubera iki bitabaye indiba art center bikaba indiba art space bitandukaniye ahantu bitandukaniye nuko ubundi ibintu byose ni step nago kandi nanone nkanje nk'ahantu mera nk'ahantu nuruka background yanjye nago nayo gutangiriraho hasi mite nsimuka time kugira space y'umu artist mwitengera kuri center kuko utangira ufite space ukagira gallery nyuma ukagira center nyuma ukagira museum ibintu nk'ibyo ngibyo ni steps kuko zose biba bitanga ama service atandukanye urebye space akenshi ni nahantu hari ibintu by'ubugeni habarizwe n'aba artist ni naho nyine abantu akenshi nahantu hari ibintu bijyanye n'ubugeni iyo uvuze mu center nahantu hakorerwa ibyo bintu haba kandi hari na artists b'ubwoko butandukanye nkanga ikintu kiriho hari aba artists bari visual nago dufite aba artists baririmba nago dufite aba artists baba acrobat cyangwa aba performer aba artists uri gudufitanga na aba visual gusa abantu bakora ibintu bibonera mbonera jisho siko twabyitara nibyo niyo mpamvu uvuga ko anga ni art space Yeah. Urakoze cyane kudusobanurira space art space ndetse na art center icyaricyo ariko ngiye ngira amatsiko menshi mbabarire ngiye kuguhagurutsa ndashaka noneho dutembere indiba art space tugende twenjoyinga zimwe muri art mufite ahangaha ugende uzidusobanurira ubwo ngubwo wavuze ati hano hakorera aba artiste benshi ni ihuriro ry'aba artiste wasanga bimwe muri batari n'ibyawe ari iby'abandi bantu mukorana ubwo noneho urajya ufata umwanya duhereye nko kuri itabro so uyu ni umukoro umwe mu mikoro mfite ikuze yari mu buryo njye n'undi mugenzi wanjye w'umukobwa twashakaga gucanenjinga ibintu cyane mu bugeni bitabaho kuko akenshi abartiste tuzikora abantu bakunda kwilimita iyo afite ibintu byawe ntabwo bashaka ko umuntu akoraho avuga ngo ibi ni ibyanjye ntukoreho kuko aba afite ibitekerezo bye so akenshi iyo ubashije kwinjira mu bitekerezo by'umuntu akenshi hari igihe umukoma mu nkokora so rero twashaka gukora ibyo bintu bidakorwa njye ni umu artiste ni umukobwa witwa Puput Tabaro Puput akaba ari umu artiste w'umuhanga cyane iyo twagerageje gukora collection y'amatablo 25 arimo hamwe none tukabishyira hanze tukagaragaza ubwo bugeni bwose buri hamwe kuntu so anga twari turi gukora kuri ubundi iyo twarabanje turicara ubundi igitekerezo cyiza twarabanje turicara ndabwira se kuki tutakora ibintu nk'ibi ngibi kuko ibintu bimenyerewe ni kwa kundi umuwasesa agenda agakora ibye bikarangira ariko kubona aba artist babiri bakoze tablo imwe ikaba tablo ni ibintu biboneka gake none icyo gihe rero aho ngaho habayemo ikintu cyo kwitonda kugira ngo tubanze tuganire dushyire ibintu byose hamwe tubashe kuzuzanya mu bitekerezo twumve ibitekerezo bye nimba ari ahantu bihurira n'ibyanjye n'ibyo turanze dusanga bihurira ahantu hamwe tubishyire mu bikorwa so ubwo twarashushanyaga twakoze concept yitwaga the empty world isi iri mu busa so ahantu ku buryo umuntu wawuza kamenyere ko igikombe tunyweramo kiba kimeze gutya kuki twavugaga ko twavugaga okay ibyo nibyo twaje dusanga kuki twe tutakora ibindi ukoze ibindi ni ukurenga nyine amategeko y'ibyo tubona kuko akenshi usanga tuba mu isi yuko baduhumye amaso ibintu ni ibingibi ukumva ko ni ibingibi so as nk'umu artist man umva yuko tugomba kujya beyond ibyo ngibyo akariho tubasha gukora ibirenza aho ngaho hano imbere yanjye ho ndi kubona izabiri za Moses kuri izi tablo zo ziri hano izi tablo zo wazitubwiraho iki izabiriza ni umuwatisi nawe w'umuhanga umuwatisi w'abanyarwanda agakwiye kumenyekana nawe arimo
akaba akenshi nkanje nago nasobanuye ibitekerezo bye ariko muri bike twabashije kuganiramo nuko we ashaka kuvuga ku buzima bw'abantu none mu buzima bw'abantu muzi ku buzima butagenda so straight harimo amakona harimo ibiziga ibyuhura nabyo biteka ryose hari byo ugenda mu nzira nyine ugasanga bifite amashepe atandukanye so rero iyo ari ku portraiting nk'umuntu aciye muri ibyo bintu agerageza gukoresha amashepe atandukanye y'ibyo yaciyemo so buriya ni nk'ubuzima muri make bw'umuntu ibyo yaciyemo agerageza ubuzima bw'umuntu aba yaraciyemo we akagerageza kubishyira muri portrait y'uwo muntu so je no muri make numva nabashe kumva kuko nago nasona ikigihangano cyo ndi mugenzi wanjye ni igihangano cye so numva ko muri byo yansobanure nibyo nabashe kumva nayo ni portrait wabyita gutyo nayikunze iyi art nayikunze cyane ndashaka tuyifate umwanya uhagije nayitugiye so mu buzima bwanjye nabayeho ewan ngerageza kumva ibintu byinshi gusobanukirwa no gutembera kugira mbashe kumenya so hari nago nigeze imana na mama wanjye namumenye nkoza ukuntu ariko no kumumenya nyuma y'igihe gito naramubuze so nago nari muzi so icyo gihe mubura nago nari ibintu ahantu yaturukaga bavugaga yo babakora byo iyo umuntu apfuye bavuga ibyiza bye ibibi bye bakabiganira mu ruhame rw'abantu so rero birababaza nk'iyo umubyeyi yari umubyeyi wawe nubashe kumenya ibyo byiza by'umubyeyi wawe ari umubyeyi wawe ari umuntu wakuzanye ku isi ukaba utazi ibyo bintu so ngiye byarimo akantu ko gushaka kongera kwitonda no gushaka kumenya amakuru menshi so muri gahunda yanjye nihaye kuzajya umunsi namuburiyeho nkazajya mpanga igihangano kigaruka mu izina rye buri mwaka mu kwa mbere buriya nsohora igihangano mu izina rye so aho ngaho rero icyo gihe iyi niyo yari iya mbere nakozeho nkora kuri gutangira iyo proje ko buri mwaka uzajya ukora igihangano yari iya kabiri iyi ngiyi yari iya kabiri kuko yari iya kabiri nakozeho muri 2017 ndumva ari ibyo nyine muri 2019 mu kwa mbere ngira ko muri 2019 mu kwa mbere so nibwo ni story nacizemo zabike numvishe inzira ingufuzi akenshi hari ukuntu ukora ikintu kakidefinisa nago nta kino gitenge nago ari igitenge aka ni akaboko kandi kashushanyije ibingi birashushanyije nago ari intuzi nabonaga ari igitenge oya ni njye washushanyije n'akaboko kandi abantu benshi akenshi kubera sitire nshushanyamo abantu iyo bari birebeye kure babona ari igitenge ariko ni akaboko kandi mbikoresha amaboko byose so nibyo byose nibyo nagiye nshiramo ngashyiramo nyine umu artist ashaka kudefinisa ikintu nuko nko mu Rwanda kano abantu benshi bazi ngo ibara runaka ridefinisa iki ibyo iyo no kwilimita kuko njyewe nshobora kuvuga iri bara kuri njyewe risobanura iki buri wese rero agira ikintu ikihangano gisobanura kuri we cyangwa ikintu urakidefinisa wowe kuko tuba dufite life zitandukanye na experiences zitandukanye so icyo gihe nkanjye nkanga nashyizemo inzovu sinzi nimubibona igaragaza ingufu yari afite kuko ni umumama wabashe kurera abana bane ari wenyine nta mugabo kandi abana babaye abantu bakuru abagabo abagore bazima nanjye ubwanjye ndakeka ko ndi kuba muzima so narebye izo ngufu so na life no naho ikintu inzira yose twese tugomba guhura nayo nayo nashyize muri portrait yuko byari byinshi byiza kandi urabona nkurura ubundi kugira ngo uzabone nkurura rutoshye nuko bari rwaritayeho turuko rwaragize abarukikije neza abarukikije barwitaho nyine ariko noneho buri gihe ugasanga hari akantu ibintu kuko nta kintu gihora nagahora gahanze siko jya avuga nakuramba kudapfa so ibyo byarahuye urwo ni urupfu nawe yari mwiza ahura nabyo ahangaha naho hari indi ndashaka kujya kuri rino shusho kuko ryantwaye umwanya uhagije kugira ngo nisobanukirwe gusa nyuma byaje kurangira mbonyemo abamama bahetse bikoreye n'abaza harimo n'abaza se gutyo
So nje ingi no ni ak wakiyo mu artiste kwa Fabian Akimana Fabien mu artiste ukorera muri Muhanga tukadusangira nawe tukadufasha guhitwa ku bihangano byo kugira tubashe kubyerekana abanyakigali abantu babasha kugira mu ndiba bakabibonaho. So we yibanze ku kuri mu monde igihe COVID yari giye gutangira abantu bari kurwana no guhaha byinshi bajyane mu rugo. So ruraruhererekane rw'abantu bagenda nabaza we nibyo yishizeho arabidocumentinga abishyira mu bihangano bye. Ahangaha naho hari irindi shusho ritangaje turi kubona ni ubibonye nyine bisanzwe utari nk'artiste ni nyende tero uyu mwana urabona ifite imineke nyende turabize zikunda imineke ariko umwana iteruye nawe ajya kuba nk'umuntu mukuru ndetse urabona ko afite nakumiro. Bimeze bite kuri iyi ngiyi cyane ko mbona ni yawe ni Willy Karekezi yakozwe 2019. Reka tuduhindure wenda wambazaga ariko nanjye reka nkubaze wenda none se sinzi iyo ubonye nk'inyende iri gucuruza imineke kandi ari yo yonyine ikeneye kugira ngo ibeho ibyo bikubwira iki? Ni ikibazo gikomeye. Nashaka kutinsubira. Ni ikibazo gikomeye. Nabigereranya nko kugurisha amagara yawe. Wenda. Njye nyeka ko byaba ari mu buzima tubamo need ibyo dukeneye byabaye byinshi kuruta ibyo dukeneye kugira ngo tubeho gusa. Ubu ngubu ntabwo dukeneye ibiryo gusa kugira ngo tubeho kuko kera nkeka ko abantu bahingaga gusa bakaba ari satisfied n'ibiribwa byabo ariko ubu ngubu need ziruta ibyo dukeneye kugira ngo tubeho turye kugira ngo tubeho. So nibyo ngiye yari work nakoze muri project nende gutegura yitwaga The Modern Exodus. Modern Exodus bivuze iyimuka misiri n'iyimuka ni uruvangikirane rw'abantu benshi bari kwimuka. So muri no myaka turimo ibintu byimukiye hehe bimeze bite. So ni ngiye mu gende gukora ibihangano byanjye kenshi ngo ndakwibaza kwibazo ibyo bibazo kare byo nabyo nshye yimuka ryibihe mutera mbere muri mu mwisi turimo. So nkungu bunyeka ko nk'inyende akenshi iyo ikeneye umuneke kugira ngo ibeho ariko ntago bihagije kuko inyende kwanze nafashe n'umwana ibyo byitwa nka responsabilité ariko responsabilité nanone uri gucuruza ibyo ukeneye kugira ngo ubeho ibyo ni ndi level y'igikenewe. So icyo kintu ni iki kuko tumaze kujya muri monde iri cyane electronic. So ibyo bintu nibyo nashaka kujya ngo nibazeho ese nuko turi kujya muri monde iri electronic nuko turi kujya muri monde irimo ibintu byinshi none amama wakayanjye akenshi ngo ndakubaza muri turuka tunabonye ngo kudutenge nkunda gushyiramo utuntu tw'utubazo no kuvuga ku byo nshaka kuvuga nkanga urabonansemo manda give life manda give life ababyeyi batanga ubuzima manda give life anga kandi kana none think sinzi ne bibona tehashi. So akenshi abanyafrika hari ukuntu twagiye dusubizwa inyuma bavuga ko dukomoka ku nyende ibintu nk'ibyo ngibyo. So akenshi nyeka ko nje nari shendariye ndavuga se ko igihe twavukiye tutari twabona inyende zihinduka nibyo koko ibintu bavuga inyende twahoze turi inyende ubu ngubu ntabwo zigihinduka ni kubera iki? Ibyo rero ibyo bibazo bigatuma uvuga ko kuri njyewe nk'abanyarwanda cyangwa nk'abanyafurika muri rusange twagakwiye kujya cyane muri research zo kugira ngo tumenye ibintu ku buzima bwacu no kuri past kuko amateka yacu yarahindanye n'ababashe kudukoloniza n'ababashe kwangiza amateka yacu. So ikintu kiriho hari ibitabo byinshi byangijwe hari ibitabo byinshi byanditswe ikintu cyanjye mwakanjye akenshi abagira nk'inama y'ibintu twagakwiye kujyamo. So imushishikariza nk'abantu kongera gusubira inyuma bari baduturika kuko usanga nk'abirabura benshi baglorifying abazungu bubaha abazungu mu buryo babatinya cyakozwe n'umuzungu kandi ibintu byinshi usanga dukoresha no muri Afurika
cyakozwe n'umwirabura ariko kampani cyakorerwaga mu yari y'umuzungu kigahita byitirirwa uwo muzungu ibyo bintu ayo makuru ntago ajya amenyekana so icyo rero mwamba ndi gushishikariza nk'abantu no gukora research so nge nshyira ikibazo hari ya ku meza abantu bakakibaza bakakibazo ariko kubera urujijo rusigaramo bo basigara bakora research. Okay, ni ibintu byumvikana kandi koko iyo niyo art art zo ziracyari nyinshi cyane itabro twatangiye muireba mu kanya hano hose hari umweru ariko mu minota itarenze 10 Wilika afite ibyo amaze kushushanya Wilika biratangaje ikintu kingana gutya njye narinzi ko byibura urakora nk'akantu kangana gutya ko kutwerekera ariko birantangaje kunisirangira agirarangira mu cyongereza ajya avuga ngo painting ni process yo gushyira irangi so haracyari byinshi washyiraho byinshi bitekerezo ni byinshi washyiraho so kuri njye nago ari nanyurwa ibi ngi nibyo yari performance yawe ariko kuri njyewe nanyuzwe reka dufatire kuri ibi ngibi ndi kureba n'amaso yanjye use nk'utubwira icyerekezo washatse kutujyanamo kuri performance twerete nge nini uyu munsi nk'uko bavugaga uno munsi w'umuganura so umunsi utangira bwije akenshi so since akenshi mfashe time nkashyiramo ubwo nafite gahunda yo gushyiramo nyine abantu bari muri izo activite bahaha ibyo ngibyo biri mu muganura ibiryo bitaciye mu nganda nk'uko abanyarwanda bake bahoze babikora so yari inangiriro ariko ntabwo ari yo herezo kuko mugize tugize amahirwe mu kazadusura n'ubutamwaza asanga yarahindutse gusa icyerekezo cyayo urayibona ariko nanone ntabwo twigeze twinjira mu buzima bwawe mo imbere ngo tuganire tubwire ahantu hati yawe wayikuye cyangwa uyikomora akenshi aba ari imana ntabwo nigeze njya mu ishuri ryabyo ntabwo nigeze nago ni akenshi biterwa n'abantu uhura nabo none nabo bigatangira utangira kumva muri we wagushaka kureba icyo kintu koko nimba ugifite nk'umuhanzi kuko mbere narwaniraga kuba umukinnyi cyangwa kuba umusani ariko byagendaga tu nago ariko byagenze byarangiye gahunda ihindutse kuko naje gusanga mfite ino mpano nako nabo nigeze njya mu ishuri ryo gushushanya nabo nigeze ngira iki ariko uko ukura ni uko ugenda uhura n'abartiste bakurutaho ni kugenda nawe wi challenging kandi yeka ko tuntu ni wowe ugomba kugenda uhinduranya ibitekerezo ugenda ushaka gukora ibintu bishyashya na bitigeze bikorwa kugira ngo nawe ugire izina rya hanyuma ka watubwiye ko utigeze ujya mu ishuri kugira ngo wige ibyo ukora kano kanya ariko se wabikwiye kurindi ko byagenda kose hari igitekerezo cyavuye hanyuma uraza gusoza noneho tubwira icyo bimaze kukugezaho nubwo wavuze ko nta mafaranga nta gatubutse karimo ariko nanone aho watangiriye naho uri sihuri kano kanya mbere ubwo nshatse kuvuga muri primaire nakoraga ibyo bita comic book nashushanyaga uko bita ama bande dessine n'abagenderanye ku ishuri bigeraho ngaho urabizi muri primaire umuntu yongoza ibintu byinshi birangira mbaye umukinnyi wa football birangira mbaye umuraperi ariko noneho muri 2009 ngende hano mu Rugando nakuri hano mu Rugando so mu 2009 narindi kuzenguruka muri karitse mbona hano handitse studio ngira ngo ni studio y'umuziki ewa nubwo nandi kwiye n'umushuti wanjye ndabwiye umva rero ndabwiye umva tegura imirongo ubwo tugenda nyine aho ngaho bahitaga uburanga art studio niyo marembo ya mbere ninjiyemo yanamfunguriye kuba ndi uwo ndi ubu ngubu kuko nigiyemo byinshi nahuyemo n'abartiste b'abahanga abantu babasha kugaburira ubwonko bwanjye so icyo gihe ninjiyemo muramo n'umugabo witwaga Bakunzi Jean Bosco yari we umufondateri w'aho hantu ubwo ninjiyemo ufite imirongo nyine nzi ko ibintu nyine ngikwitamo kubita amafloor menshi ngezemo nsanga arashushanya arimo arashushanya asaze ndavuga ye burya abantu bajya ashushanyisha amarangi nanjye twe amarangi yari ari gushushanyisha ku nzu ubwo nita ngenda mu rugo nanjye muzanira iki box nari mfite igi box cy'amakayi nari narashushanyemo menshi arambwira ngo uzi gukora uzaza ujya uza urebe ibintu dukora iki n'iki
arambya anyine ugiye gengenye nubwo ndabyumva cyane njya mu rugo ndashyuha nyine ndababwira ibi nibi mu rugo si babyumva nko byari bikwiye ariko yo still nyuma baramfashije mukuntu then aho ngaho niho hano ikintu cy'ambere wiga yugiye ngo muri art gallery wiga ikintu kitwa patience kuko abantu baza muri art bavuga ngo ugiye gutukora amafaranga ariko yigezayo usanga utari gucuruza inyanya kuko inyanya nezo umuntu agurisha buri munsi kubera isosi gukeneye gukorwa ibintu nk'ibyo ariko ubuhanzi ni ikintu gikeneye gukora ku mutima w'umuntu iyo ukore artwork igomba gukora ku mutima w'umuntu then ikamwereka ibintu ku buryo nyine ikoza roho tukavuga iki kintu mu gitondo nimba nyiguze kiri mu cyumba cyane nzajya mbyuka nishimye cyagiye ufite akababaro wica ahantu mu nguni wahereye indukira ikavuga karakantu katuma umurari garuka niho ahantu ntago ari uvuga niyo mpamvu abanyarwanda iyo babyise umutako nkanjye ndababara yavuga ngo uyu ni umutako ni decoration njye ibyo nkora ntabwo ari decoration ni ikintu gihealing umuntu iki kintu ni isanamutima ni isanamutima ry'umuntu kuko njye nkuko bivuga nyine umusaza arakwigishije urize uramenye ugeze ku rugero rwo kwikorera umaze kugera ku kirero nka wirika kura muri uyu mwuga maze kugera kuri byinshi cyane byinshi naratembereye tembera no kuvuga iki ku bantu kaje kimironko natembereye amahanga natembereye Rwanda nabashije kwiga nyine nagiye mu bihugu byinshi byo muri Afrika nagiye mu bihugu byinshi by'i Burayi hanze nyine nagiye nabashije kugaburira amaso yanjye byose bikesha umwuga wanjye ni kuko niwe watumaga ngenda mu ma exposition manini niyo nabaga ndimo nabaga ndi mu bintu byinshi pe so nkamaze kugera kuri byinshi kuko nk'ubu umaze gufungura indiba nka space nyine ihuza abanyabugeni ibintu byinshi cyane so ikintu kiriho ubu ngubu ikintu kiriho ngende ndarwana no guteza abandi ba artists imbere ni ho hantu garagaza ko nawe ujya gufasha abantu atarifasha so ngenyeka ko kuri njyewe ibyinshi ndashima Imana ko byabashije kukunda uhe maze kukura tu none ubu ngo ni njye urishaka kuza abandi urakoze cyane na reka tumushimire Wirika n'umwartiste twasuye uyu munsi twari turi mu ndiba at space yatweretse byinshi kugera nubwo yafashe umwanzuro akavuga ati reka mbereke ibyo nshobora gukora mu minota mikeya twari dufite iyi ni tablo yakoze ubwo twari turahangaha reka tumushimire dushimire abakunzi ba Flash TV muri rusange dushimire Claire Mbabazi wari uyoboye ikiganiro ndetse ari no kuri kamera hanyuma njyewe nitwa Sengabo Jean Bosco Bioskiazose Boskizo papa mutazoga situmbonye omelette spéciale suspendée parfois avec Sonia Branch and probably mes chers amis dore uko mbaye ubutaha tuzerekeza he ubutaha tuzasura nde wowe icyo ugomba gukora ni ukuguma kuri Flash TV ikiganiro ni ndi umuhanzi.